Mbahaye ikaze kuri Baho Family TV, ni Irena nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero ndifuza gushimira abantu no gusabira umugisha utagabanyije abantu muri video zanjye mukazirangiza, abantu muhita mukora kuri like mukibona video, abantu mutera comment muntira imbaraga kandi support yanyu ingeraho nukuri. Reba video yanyu irangize, kora kuri like, tera comment dusangiye ibitekerezo, ndebe ko mushyigikiye cyane muri comment. Imana mujije baho umugisha abantu mu bikora sapati yanyingeraho cyane. Nukuri tumaze ku muryango mugari kandi turashima Imana. Ndabashimiye basabiye umugisha utagabanyije ku Mana. Umunsi tugiye kureba rero ikiganiro cyiza cyane abagore, kireba abagore cyane, tuhora twibaza tuti tukamara kuryamana n'abagabo bacu, bamara kuryamana n'umugabo ukibaza se araryohewe, se arishimye, se aranyuzwe. Reka turebe ibi bibazo, ese ni iki kibazo, ni ibihe bimenyetso byakwereka ko umugabo wawe nyuma yo gukora kino gikorwa cy'abashakanye ese aranyuzwe, arakunezerewe, utari ubimubaza. Noneho hakaba n'abatinyuka ukamwibareza ngo sheri ndakunyuze, se sheri urishimye. Hari abatinyuka kubibaza, hari abatabibaza, noneho bagahora babyibaza mu mitima yabo cyangwa yacu, twibaza nimba abagabo bacu tubanyura tutabizi natwe. Uyu munsi rero tugiye kureba, dukeneye feedback, dukeneye feedback y'ibikoro y'ibyo tuba tumaze gukora, tukamenya niba koko bimaze kuba ryohera cyangwa bigize umusaruro. Ni ibimenyetso birindwi rero, ushobora kubonamo kimwe, ushobora kubonamo bibiri, ushobora kubonamo bitatu, ushobora kubonamo bine. Nta muntu ugaragaza byose. Ibimenyetso birindwi ndabivuga nihuta ntabwo mbatindira. Hanyuma ni akandi ka munani ko ndakongeraho ariko ndakavuga mu buryo bwako, ndabivuga nihuta. Icyo nzi cyo nuko abagore duha abagabo bacu cyatubaryohera cyatubaryohereza, dukeneye feedback itwubaka cyangwa itwereka yuko mwanyuzwe. Mwanyuzwe rwose. Rero abagore mwe mugire hino tubiganireho. Ibi bimenyetso nibibona n'umugabo wawe uzavuga ati oh wow, ndi umugore umuryoheye, ndi umugore umunyura muri kino gikorwa. Twubake ingo zizira gutungana intoki mu buriri, twubake ingo zishimye muri kino gikorwa cy'amabanga y'abashakanye cyangwa cy'imibonano mpuzabitsina. Yego ni rwo rugo, yego ni rwo rugo, mu buriri ni rwo rugo. Mbisubiramo kenshi, mu buriri ni urugo. Hanyuma rero iki kizabikubwira cya mbere, rimwe uzasanga umugabo yisanga ariko bisubiramo cyane ko wamuryoheye, shiri uraryoshye uraryoshye, abisubiramo umwana arangije ariko kumva bisoga ati shiri rwose uraryoshye, cyangwa se kumva arimo aragerageza gusubiramo utuntu tumwe na tumwe twaranze igikorwa cyanyu, utuntu wavuze, utuntu wakoze, ukumva arimo aradusubiramo nk'utuntu twamuryoheye. Yego icyo ni kimwe. Icya kabiri ugasanga ari kurekura amarangamutima ye nawe akavuga mu gikorwa, ari kuvuga mu buryo bwe, ari kuvuza akaruru mu buryo bwe, arisanzuye mu buryo bwe. Yego nawe umugabo ushobora gusanga yisanzuye akavuga, akaniha, akavuza akaruru uko abivuga, ariko usanga hari uburyo yavuze byanze bikunze mu buryo bwe nyine, afite ukuntu yarekuye amarangamutima yewe madamu. Nawe urabibona yuko umugabo wawe atakiri ku isi aho ngaho, atakiri aho, wamujyanye mu yindi si. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu rero, akunda noneho kuguhamagara kenshi, kuguhamagara noneho kenshi cyane uzasanga ari kuvuga izina ryawe, ngo arimo arongeraho, arimo aravuga akazina hani wanjye cyangwa hani sheri sheri, ari kusubiramo kenshi muri bwa buryo, ariko gusanga arimo araguhamagara izina ryawe kenshi. Nukuri uzahita umenya yuko umugabo wawe wanararyohewe, uri umugore uri kumuryohera, uri umugore uri kumushimisha. Icyo ni icya gatatu. Icya kane rero usanga ahumiriza, uramureba ukuntu yahumirije ntago ahari, cyangwa se ugasanga arimo arakureba cyane. Hari ukuntu umuntu akureba ukabona yuko atari wowe ari kureba, cyangwa ukabona yakwitegereje ubudakumbye amaso, yagutumbiriye cyane. Hari uhumiriza kenshi, benshi barahumiriza, ariko noneho hari n'ubwo uzasanga uwawe akanura akavuga akakwitegereza cyane, akagutumbira, akakureba cyane. Menya yuko uyu mugabo yaryohewe, nadahumiriza azakureba cyane. Iki ni ikindi cya kane gishobora kukwereka yuko umugabo wawe wamuryoheye, yaryohewe n'igikorwa, yaryohewe n'uburyo uri kumuhamo. Ikindi kimenyetso wenda cya gatanu, agahita akubwira ngo, ukumva murimo murabikora, ukumva arimo aravuga utuntu tumeze nko kuribwa mu ruseda. N'ubushize bw'igisuka kavuga ko abagore bakagira, n'abagabo rero murakagira. Hari igihe ushobora gusanga umugabo wawe wumva wagira ngo nduseda biri kumurya, cyangwa se